nongeye kugusuza kandi gwifuriza ikaze hano kuri Bakundwa TV. Ndizera kumeze neza aho uri mu bice by'isi bitandukanye, yaba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Wewe wakoze subscribe ndagushimiye, nawe utarayikora nicyo gihe ngo uyikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu dukora bya buri munsi, updates, ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi byose byerekeye igisate cya gospel. Guhaye ikaze. Ni igihe kitari gito yagishize humvikanye muri Ubutinganyi. Ubutinganyi ni ikintu cyavuzwe ku isi hose ndetse cyane ku rwego ruri hejuru. Bamwe mu babashije kugira icyo babivugaho, kubitanga ibitekerezo se babivuzeho rumwe. Aha ngaha mu kutavugaho rumwe, hari bamwe baje bavuga ko ari uburenganzira bwabo bari kurwanya bari baravukije. Abandi bati birakwiriye kuba ibitekerezo by'umuntu. Akaza n'ikindi gice abenshi usanga bafite aho bahuriye n'iyobokamana, bati binama hano ibyo byarimbuye Sodoma na Gomora. Ndetse n'ibihugu bimwe na bimwe bigikomeye ku muco biti tubyikoza. Ahanini aha turavuga mu gisate cy'amajyepfo y'isi, Afurika. Aha ni iwacu, reka bariho twigarukira. Aha ngaha bigiye kudutera bitujyana i Vatican, Roma kwa Papa. Wahita umutima, icyicaro ndetse n'ibindi byose wumva watekereza ku idini kiriziya katolika ku isi yose. Papa. Uyu Papa iri si izina nk'uko ayandi mazina abaho. Si izina risanzwe nk'ayandi. Si izina rivuka nk'ayandi, iyi ni titre. Iyo tuvuga titre, si izina ry'inyamaswa, imiturirwa, imihanda, imijyi ndetse n'ibindi. Aha ngaha tuba tuvuga amazina aranga icyiciro runaka cy'umuntu arimo, cyangwa se urwego rw'umuntu. Uzasangamo nka Dr, Revera, Professor n'andi menshi, harimo n'iri zina Papa. Iri ni izina rikoreshwa muri Katolike kuva mu myaka myinshi ishize kugeza uyu munsi. Iri zina Papa muri biliyoni zisaga 7 n'imisago zituye isi uyu munsi, icyo bita world population, rihabwa umuntu umwe. Umuntu uhabwa iri zina ni umuntu uyoboye Katolike hose ku isi. Nta handi atura i Vatican. Niyo mpamvu navuze ngo iyi nkuru igiye kudukura hano iwacu mu Rwanda, muri Afurika, itwerekeza i Vatican ku mugabane w'i Burayi. Umugabo ufite iri zina uyu munsi yitwa Pope Francis. Ni umugabo wavukiye mu mujyi witwa George Mario Bergoglio, ahagana mu mwaka w'igihumbi 1936, itariki 17 Ukuboza. Niwe Bishop wa Roma, akaba ayoboye n'umujyi wa Vatican kugeza uyu munsi. Mu Ukuboza umwaka ushize nibwo ibiro bya Papa Francis i Roma byasohoye urwandiko rwitwa Fiducia Supplicans. Fiducia Supplicans. Yego, ndatekereza unyumvishe neza, Fiducia Supplicans. Aha ngaha ugereranyije mu rurimi rw'Ikinyarwanda bishatse kuvuga ngo ukwizera kwambaza Imana. Rurimo ko mu gihe umupadiri ugiye gutanga umugisha aba adakwiye gukora ubusesenguzi ku mubano ushingiye ku bitsina, kuko abantu bose baba bashaka urukundo n'impuhwe z'Imana, bityo baba badakwiriye guhezwa. Iyi nkuru tuyikesha ikinyamakuru cyitwa Catholic News Agents ndetse n'igihe.com cyandikira mu Rwanda. Papa Francis yamije ko abantu bahuriye mu miryango idasanzwe nk'iy'abaryamana bahuje ibitsina baba bari mu byaha, ariko badakwiriye gukumirwa ku rukundo n'impuhwe z'Imana. Ku mugabane wa Afurika, umubare w'abasenyeri bamagana iki cyemezo umaze kuba munini cyane cyane muri Cameroon na Nigeria. Kuri uyu wa kane itariki 11 Mutarama, abagize inama z'abepiskopi Katolika ubwo bahuriraga i Accra muri Ghana bamaganye bivuye inyuma ibyo gushyira mu bikorwa itangwa ry'uyu mugisha. Itangazo bashyize hanze rigira riti: nta mugisha ku bana bahuje ibitsina muri kiriziya zo muri Afurika. Mu rwego rwacu, ibyo byatera urujijo ndetse kwaba ari ukuvuguruza ishusho y'umuco wa sosiyete zo muri Afurika. Ibitekerezo by'abasenyeri biri mu nyandiko y'amapaje 4 yashyizweho umukono na perezida wabo Cardinal Ambongo, arikiepiskopi wa Kinshasa. Si ibyo gusa, kandi banagaragaje ko iyi migisha yemejwe idashobora gutangirwa ku mugabane wa Afurika, kuko byaba ari ukuyoboka ibikorwa by'urukozasoni, kandi ko imvugo yakoreshejwe na Vatikani igoye kumvikana by'umwihariko kuri rubanda. Umwanzuro wabo bavuga ko amahame ashingiye ku ishyingirwa n'umuryango bayakomeyeho. Aha bakomeza bagaragaza ko kandi Papa Francis uyoboye kiliziya uyu munsi yahamagariye ibihugu gufata umwanya wo gusesengura neza ibikubiye muri iyi nyandiko. Asaba ko ababishobora bazatanga umugisha, ariko ko atigeze abigira itegeko. Ndetse kugeza uyu munsi abatemera umwanzuro wa Vatikani bariyongereye mu bihugu nka Malawi, Nigeria, Zambia no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko nakomeje kugenda mbivuga, iyo ugarutse mu gisate cy'amajyepfo y'isi
aha ndavuga ku mugabane wa Afurika. Haracyari ibihugu byinshi bigikomeye ku muco ndetse n'imyizerere. Abemeramana bati ibi ntitwabyikoza, ibyarimbuye Sodoma na Gomora ntitwabyikurira tureba. N'abashingiye ku muco bati Badoga Nyirigabo, kuva mbona izuba sindabona amahano nk'ayo ngayo i Rwanda. Ese wowe byumva ute? Ubitekerezaho iki? Ubutinganyi busobanuye iki kuri wowe? Ubifata gute? Kwandikira muri comment tubwire icyo ubitekerezaho n'ingaruka ubona byatera uko byumva. Uyu munsi ubutinganyi buravugwa mu madini, ibihugu bimwe na bimwe bishyigikiye ndetse harimo n'ibikomeye kugeza uyu munsi. Duhanze amaso, ese biratuganisha he? Uraza kutubwira uko byumva. Ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe hano kuri Bakundwa TV, ndetse nawe utarayikora nicyo gihe wikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Urebe ibiganiro twa uploadinga, inkuru, ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi bikorwa byose byerekeye igisate cya gospel. Ndetse nanakwibutsa kandi gukora share ku nshuti, abavandimwe. Yitwa abanye muri iki kiganiro Josue. Ndabashimiye.